Yeyo, dutangira byose episode ya kabiri bakise Invincible, Ripyungukanga. Nimucike mugenzi. 어떤지 한번 당해볼래? Ndetse ugeza ko ku ruhande hari rwose umugenzi bashaka kurashaka umwana we, umuhungu we w'udari ondari, amuha ingumi. Fata ingumi musenzi we, bamuginga we. Nubwo tutangira episode ya kabiri. 놓고 무서워서 먼저 서. Bamuginga, icyo cyose uteza ibibazo buri munsi, uyu munsi urambona. 알랑방구. Haguruka se, haguruka, haguruka mwereke, haguruka. Muzehe ari ahangaha n'umwana we, umuryango ura muzehe arakubise ingumi rujya hasi. Mugenzi byungukanga, umupagasi ndetse cyarasohoka. 쟤 뭐? Sasa hakuno muzehe n'icyana cye. 이 자식이 아직도 정신을 못 차려. Wamuginga, yagira se, gira se, afata se. 언제까지 이럴 겁니까? Papa, ariko wabaye iteguye icyo cyose ngo nkubita gutya? 진짜 이런 말고 말도 없이 언제까지? Kuva ryari nkubita buri munsi utabanje kungira inama ngo mbwire impamvu nkubita niyi? Urampora iki? 나도 이제 곧 30입니다. Papa, ndakuze, mfite imyaka 30 hafi aho ngaho, ndashaje. 나이 30인 놈이 Rero n'ubundi hafi kugeza 30. 망치려고 이따위 짓을 벌린 게야. Ariko igihe cyose uteka uteza ibibazo kugeza n'umunsi nanakora uko ukiteza ibibazo. 대체 내가 뭘 어쨌다고 이래요? Gusa kuri inshuro nakoze iki koko mbona urimo nkubita, kandi inshuro twahuje umubano wacu? 날 네놈이 인간 말종 개. Impamvu ngukubise ni uko ifata nk'umumbweti. 엄마 사께서 참아왔다. 언젠가는 사람 구실 할 때가 있겠지 싶어서 Nari nzi ngo nyuma y'urupfu rwa nyoko warakuze uvamo n'umugabo muzima usobanutse. 못 참았더만 Ariko ndakurambiwe. 더는 못 봐주겠어. Ndetse rwose nakurambiwe, birambiranye, ndabirambiwe. 놈한테 연락도 안 하고 도둑장 가나 가려고 했던 아버지. None ni gute utabwira umwana mbere kuko ukora mariage na secretary wawe? 이 자식. Umva, ntabwo ariko ntabwo nibeshye mwana wanjye. 놈을 아들이라고 믿고 산 내가 어리석었어. Gusa ntabwo nzi ko nagira umwana w'umuhungu umeze nkawe. 본부장! 예, 회장님. Secretary, karame perezida. 어떤 카드 모두 막아버리고 Ndagira ngo mufunge amakarita ye yose, mubone amafaranga yose mu mwaka afite. 땡전 한 푼 주지 말고 리조트. Ndetse anamvire muri hoteli, agende azahagaruke. 만일 내가 없는 동안 Nihagira umupagasi uwo ari wese umwakira ngo asanga muri hoteli, nawe nzamuhagarika. 모두 옷벗을 각오하라고 해. Kandi mugeze muze rwose mugeze mufunge byose yakoreshaga, aramuciye mu muryango, amwatsa amafaranga ye yose, amwatsa ibyo byose. 아버지라고도 부르지 마라 이놈아. Ntabwo nyiri so y'umwana, ntabwo nyiri so utonya kunyabiza. 무슨 놈의 자격으로 아들이야? Nta mwana yifuza kuniga se ngo amwice, ngo abe akiri umwana we. 예, 좋습니다. Sawa, nta kibazo. 저 Ndagenda. 회장님, 저도 말입니다. 회장님 아들로 사는 거 Nanjye ubwanjye narambiwe kuba ndi umwana wawe, sinshaka kumbera data, nanabirambiwe. Karabaye sasa. Mugenzi, ise yamuciye mu muryango 그동안 ngo nagende. 우태원 회장님. Urakoze ku bwa byose kwambaye hafi, warakoze waramaze hafi. Mwana ampaye ubusa rero, ankubise ingumi y'ubusa. 아, 현찬이 씨. Ariko ubundi yewe nyakubahwa, yute? 그래? 영감 치매야? Ubundi muzehe afite icyo kibazo, kuki twara kuriya? 얘랑 오늘 태도가 왜 저렇게 다른 거야? Ejo twari dufitanye umubano mwiza, none ubu ngubu byose byazambye, twabuye tudupfuye iki? Bageze mpaka sasa hafi y'umwana wa bosi, baganire disi. Reba hano musore, reba ahangaha sasa ya mafoto mugeze yose yafotowe ari muri gashyekero hose cyagiye mugeze bamukubita, bamwambura ubusa, yose ari kuri berinete. Niyo nkomoko, niyo mbarutso mugeze yewe na muzehe yatumye bashwana. 이것 때문에 영감이 사태가 심각합니다. Niyo mpamvu byose byazambye umusore mutoya, kandi byose biri serious. 반응이 싸늘해졌습니다. Ndetse byatumye n'abashoramari bose twabonye ejo bose bagenda. 바로 자금 상환 압박이 들어오고 Bikomeje gutya n'amafaranga yacu fatizo ya business yose araza gusubira hasi capital. Sasa yibutse ko nyine bazanye ibingibi byose ari cya gikorwa mugenzi cyari byungukanga kimwe bakorana cya nyiragasurira. Iri byungukanga, uri hehe byungukanga we? 웃자고 회장님. Yewe baretse kujya hanze, hanze byazambye. Sasa hano hanze haje abanyamakuru icya yose, baje gutara inkuru idasanzwe. Mutubwire gute umwana w'umukire w'umukungu w'umugaga 여기 인터넷을 뜨겁게 ajya muri karitsiye y'abatinya kujya akajya kwigaragambya yambaye ubusa? Byagenze bite? Hari yabaye iki? Abanyamakuru bose myiza bose bateje mu rugo iwabo. 뭉치라며. Kandi uyu nawe agomba avangamye asohoka agende. 아이고 내 언젠가 터질 줄 알았다. Abangaba ni abanyamakuru banyu ba televiziyo nyamwinshi irebwa n'abanyarwanda. Uyu munsi twaje aho umwana w'umukire yakoreye ibyago, ndetse rwose atwibwirire gute yambara ubusa ku muhanda. Iyo ni inkuru tugiye kuba twabatangaza mu kanya katarambiranye. Aho tuvugira ahangaha turi mu rugo rwe, muratwumva Ya. Sasa ahangaha bigeze gusohokana ikibazo, basohotse ahangaha bigeze nk'ababyeyi niba atari abagiye bavuye kumesa da nawe ndebere. Sohoka ahangaha bakungana za kamera z'abaturage babaje gufata amashusho y'abanyamakuru baco ikigoryi kira. Sasa ngeze kuno ku ruhande, mugenzi wa nyirabayazana ni mukase. Wa Ondari n'umuvandimwe wiwe mugezi bavukana ku babyeyi batandukanye. 들이닥치기 전에 다른 차편으로 출발했습니다. Impamvu uriya muginga yagiye ngo abanyamakuru 기다리실 겁니다. ndetse rwose tujya ngo ashobora kuba ameze ari nko ku kibuga cy'indege. 그 정도인 줄 몰랐구나. 그러게 말입니다. Ndetse rwose mugenzi umugore avuga ati ntabwo nzi ko byagera kuri kano kageni. 어, 화이트 스톤 쪽에서도 알고 있지? Ndakeka Whitestone ashobora kuba azi ibijyanye no kuvanamo imigabane yacu muri business, natwe ndabyumva, no gushora imari kwacu. 스톤 아시아 총본부장으로 내정된 친구가 이번 사건 때문에 한국으로 넘어온다는 정보도 있어요. Ndetse avuga ati mugenzi twakira amakuru ko uyu munsi aribwo rwose Whitestone ari buze muri Korea. 오온달이 아주 큼지막한 결혼 선물을 해준 셈이구나. Bigaragara ko rwose no kuri inshuro Ondari ahaye se impano nziza y'ubukwe. 그래도 아직 방심하긴 이르다. Ariko ntabwo birarangira neza. 이미 신혼여행지를 갑자기 홍콩으로 바꾼 이유가 뭔지 아니? Rwose Ondari na se ibintu byose byabazambanye. 방심하긴 이르다. 회장님이 신혼여행지를 갑자기 홍콩으로 바꾼 이유가 Waba uzi impamvu perezida yanze ko dukora honeymoon muri Hong Kong? 그럼 Ndati byatewe n'iki se? 그래. Impamvu ni iyi. 우리 말고 다른 해외 투자자들 물색하러 가는 Akeneye ko ajyayo agasanga abashoramari badasanzwe bazashora imari muri hoteli yiwe. 화교들과 관계가 각별하신 분 아니니? Ndetse rwose yifuje ko yagira umubano mwiza hagati ye n'abanyehongo Kongo. 안중에 없다는 거겠지. Niyo mpamvu rwose tutajya bimuha umwanya, ndetse ntabwo dufite noneho kuri kumuha umwanya kugira ngo ahumeke anaruhuke. Agombe ate umutwe atagira kimwe kimwe akora ngo atungane. Mugenzi uyu mugore ni umugambanyikazi. Ndetse rwose nagashaka mugenzi perezida wa akaba ari nk'umugabo we uyu munsi agira amahoro. Ise wa Ondari. 셋을 하면 저한테 Avuga ati rwose nyakubahwa perezida wakabaye waragumanye imico yawe yose imeze nkaho ntinya. Ariko waranyubatse, warantinyutse. Sasa hakuno ku ruhande. Mugenzi abakobwa bose bo muri hoteli bari bikundiye cya Ondari. 꼬꼬니 Ahangaha kuri internet mugenzi hari amafoto yose ya Ondari mugenzi ukuntu ameze nonaha. 면 모르겠어? 합성이잖아 합성. Wangu waramubeshye, ntabwo bishoboka, ntabwo Ondari yakora ibintu nk'ibi by'amafuti. 어떤 놈이 우리 작은 애 Byanga byakora usanga ari abantu bamugambaniye. 미운 거라니까. Bagambaniye umwana wa bosi wacu. 저 어제 필요한 때 어버이 Sasa kubivuga hari byose uwo byabereye imbere abireba mugenzi ni ibyungukanga. Byabereye mugenzi bigarutse iwabo muri Gashyekero. 이럴 리가 없어요. 사진 속 배경이 어딘지 알아. Ndagira ngo mushake abakozi ngibi byose uwo ari we. Sige tumwice tumuhitane. 아주 갈갈이 찢어도 Aratubona, arabona ko nta mikino dufite. Ubu yarabyumva ndapfuye. 이거 꿈인 거지? Ndakeka ngeze ndimo ndarota. 나도 그랬으면 좋겠다만. Nanjye ko niko nifuza ko burya akaba ko ari inzozi byanya byo kuko urimo ibirota. 그 자식이냐고! Haza kuki byabaye kuri uriya musore. Bano bagenzi barabyumva. 이평강 씨, Yewe n'ibyungukanga. Karame. 혹시 뭐 아는 거 있어? Waba ufite ikintu uzi tutazi? Oya, karisetsa. 부장님은 어떻게 알겠어요? 절대. Oya, ntabwo se nta kimwe ngiye rwose nzi simbabeshya, nta kimwe rwose nzi sinababeshya. 그러니까요. Nanga telefone irasona. 어, 오이나? Yego muvandimwe oye. 어 가윤이야. Ye nkanga muvandimwe ibyungukanga. 무슨 일 있나? Niki? 어 묻고 싶은 게 있어서 전화했다. Impamvu ngo telefone gusa ngira ikintu nkubaza cyaba ari iki? 언니 지금 좀 복잡하거든. Ariko mfite akazi kenshi. 퇴근하고 얘기하면 안 되나? Tukaza kuvugana mbaye mvuye mu kazi. 해도 되는데 Ntacyo rwose twabikora. 나 우리 집에 다시 왔거든. Ariko wa muntu waje ahangaha w'ikintazi wawe waje ubushize yambaye ubusa mu rugo iwacu yongeye kuhagaruka. 무슨 사연이 있나? Noneho yaje hano hose arimo guteza ibibazo byinshi, arimo hose kuhasambyasambya urugo rwose yaruteye hejuru. 뭐야! Ngo iki? 우리 집에! Uravuga nde kandi? Mugenzi ngo yatewe. Ndetse mugenzi wateye mu rugo rw'umukobwa ni Ondari. Sasa Ondari akora ni cyakananga. Cyakananga cyanaga kirimo gukina n'inkoko z'abandi. 1등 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 이평강 컴온 Nawe undebere. 아이케이야 Ripyungu kanga urambona ndakwica, I kill you. 지금 미친놈 마냥. Arimo rwose arifata nk'ikigoryi ahangaha. 나이? Ndetse arimo aratesha umutwe inkoko zacu. 이평강 빨리 와라 내가 있다 Ripyungu kanga we ngwino hakuno, ngwino hakuno urambona. Mugenzi urugoryi. Ise yarwirukanye byose arwirukana mu rugo rwe no muri hoteli ye byose aruca mu muryango. None byose ugashaka byose rwose kugira ngo rwihorere. 계속 더불어 방치한다. 아 그건 당최 못 놔두겠어. Arimo aravuza induru akaryama hasi agasimbagurika, mbese nanjye byacanze muvandimwe. 그래. 뭐 사람 사는 게 다 그렇지 뭐. 천천히 와. Ntacyo rwose nshaka gusa utinze nta kibazo, gusa nyine fata akanya kawe ubone ugera ahangaha. Kuko ibibazo byarakono umugezi yakaje kuri velomoteri iwe ni n'ibyungukanga. Ni ibibazo. Bageze bakise invisible. Uko tukireba. Sasa kuno ku ruhande 중에서 제일 먼저 도망친 놈 누구야? hari izi nkoko zose niyo yirukanse mbere y'izindi ngo tuyihanira tuyikubite igiti. 도망친 Kaduhane iyi ngiyi banza bariyo duhana kaze nyihane. 날개 있으면 날아봐. Nacyo simbuka, simusimbuke ikigoryi kiri aha. 그냥으로 가자. 강철. Mugezi umukobwa disi umukobwa uri ahangaha mu rugo rwe mugezi yajyaga yorora ihene rwose inkoko n'andi matungo. 야, 네 주인이 수영장은 못 가게 한다. 그러면은 육지로. Inkoko arayirekura umukobwa aramuva aho usubira mu biki. 말 못하는 짐승들이 무슨 잘못이 있다 이렇게 괴롭. Amatungo yawe yagutwaye cyuna yahora iki kuma gutesha umutwe amatungo yanjye. 소 팀장님까지 왜 이러시는 건데요, 예? Asa manager nawe urakora cyangwa mama manager sodu. 난 구경만 하고 있었어. Ah, njyewe nigize ngo rwose na kimwe munana na kimwe nkora ubwo njye ndimo ndarebera ku ruhande. 뭐라고요? Aha avuze ngo iki? Wowe uvuze ngo iki? Uvuga iki se? 는 짐승은 그렇게 생기면서 사람은 왜 이 꼴을 만들어? Ni gute watuma ubuzima bwanjye bwose buzamba wabikoreye iki? 뭘 어쨌다고요? Njye nakoze iki? 너 바보냐? Urambaza ntacyo wakoze. 들이랑 놀다 보니까 네 IQ까지 닭된 거야? Cyangwa ufite umutwe mu intekerezo zimeze nk'izi nkoko niyo mpamvu udatekereza. 피버? 너 때문에 내가 무슨 꼴을 당했는데? Uzi ibyo naciyemo hejuru yawe. 우리 영감이랑 부자지간 인형. Uyu mubano wanjye na muzehe wose wangiritse muzehe yaranciye mu muryango we hejuru yawe. 우리 리조트 이미지 땅바닥에 물고. Ndetse n'ishusho n'isura nziza ya hoteli yacu yose yasambye resort twasebye hejuru yawe. 아니 뭐 그렇게 누가 변태짓 하라 그랬어요? Nasa ni ngo usanga wigize nk'ikigo waje usanga wambaye ubusa wajyaga he wundi. 아, 그날 분명히 사정이 있다고 그랬지. 내가 그렇게 얘기했는데 네가 어떻게 했는데, 어? 나 여기서 기절시켜놓고 사진 찍은 것도 모자라서 제보까지 해! Nubwo naje ahangaha nambaye gusa ngo bivuze ko mufite kumfotora amafoto ngo mugere mu yakira nose ku masite mujye kunsebya. 그럼 닭똥을 들어! 너 닭이야 이런 닭 같은 None 게! nawe nawe kugata zakora isaza sawe wigira umusazi ushaka kunyisaza ndakurasa. 나 제보 같은 거 안 했거든요. Ntabwo ari wahamagara abanyamakuru. 기자가 했다는데! None amafoto nduka ko ari kuri internet yagize ati niba atari wahamagara abanyamakuru. 냐고! 내가 작은 회장님을 변태로 오해한 건 죄송하지만요. 나 Ihangane ko nagufashe nkaho uri igisambo cyaje kijanga kuba cyambaye ubusa nta kindi kintu kirenze. 같은 거 안 했고요. Ariko njye ntabwo ari wahamagara abanyamakuru. 그리고 그 사진도 도원파출소 그 삼돌이 Nta nubwo ari amafoto yafatwa agira ngo kugaragaza mu binyamakuru ngo yafatwa agira ngo ajyanwe kuri polisi bakoreshe mu iperereza. 그리고 오산자 순경이 증거 사진으로 찍어간 거거든요. Yatwawe arakoreshwa muri evidence nta kindi. 그러니까 이제 그만 돌아가 주시겠어요? None byose bibishe vanga ugende rero ngenda njya hehe. 안 가! Naho ndi bujye. 이 문제 다 해결할 때까지 여기서 한 발! Ntabwo mva ahangaha mpaka ibibazo byanjye byose bimaze gukemuka. 네가 다 해결해! Uranyumva banza ubikemure. Sasa hakuno iwabo bamwirukanye byose ngo nagavanga byose bitarakemuka. Ni ondari mu rugo muzehe yamuciye umuryango nagavanga byose bitarakemuka. Injira mu nzu ndani ndaryamye ndigaragambije simva ahangaha. Bahaguruka ndabyanze byose azanye na manager ugeze agahagarara abapagasi bo kwasi. 쉬어야죠. 아이고, 작은 회장님, 요가 내 집이. Manager mugezi nikaje rwose azi guhakwa neza ntabwo yavuguruza umwana wa bosi. 우리 작은 회장님. Ko we araryama no murushya ariryamira. Ndahasima fa ndabyanze sinsohoka ahangaha. Manager uri mu biki manager? Manager sasa zakono hanze. Manager we rwose n'umuhungu wa shebuja bose nabahuza mugambi. 영강 씨, Ye mukore ibyo ngukanga. 이게 안 되나? Ntabwo ibi bikemura uri wenyine. 양반이 우리 리조 Uyu nguyu ni umwana wa CEO wacu boss wagabo nyiri company yacu. 이래요 차기 회장님. 예? 막말로 전 양반이 맘만 먹으면 Abaye abishatse yaduca amajosi bazaza gukanga umuntu. 하나 모가지가 승하게 남아 있을 Ndabyumva babona abakene bafite amafaranga. 모가지가 떨어지면 가족들 오토할 낀데 평호인은 Kandi tugize ikintu cyose dukora twese twahangayika n'imiryango yacu igahangayika. 금정고시 시킬 기나 Cyangwa ukeneye ko muri murumuna watangira akabama ibo wanga akajya kwangara. 잘릴 일 한 거. Umva nta mpamvu n'imwe yo kunganga ngo banyirukana ku kazi nta mpamvu n'imwe nacyo nakoze cyo gutuma nirukanwa. 에헤이 Ntaye we. 영강 씨가 제보를 했든 아이 했든 Waba wakoze icyaha cyangwa utagikoze muri sitasiyo nk'iyi ngiyi ibyo byumye kuri mu byago. 아 여기서 있는 거잖아요 안 그래요? Byanga byo kunanira birakureba. 추정하는 왕주임 아들이 그거를 알면 Manager amenye ibigo bye byose byabaye. 시카만 놔두 Urakeka yagusiga uri wenyine. Byakugiraho ingaruka. 그러니까네 Icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki. 좋게 Umusore banza umwiteho mu minsi mike aba ari ahangaha umuhe icumbi umuhe icyo kurya. 아그 회장님 돌아오실 때까지 Mpaka igihe ise perezida wagiye mu kwezi kwa buki muri Hong Kong azagarukira. Kobwa ariyumvira menyera agasazi niba kubikora 만 있으면 되는 거죠. 그럼 azaguma ahangaha undi ati azaguma ahangaha. 그런 양반이 뭐 대구 같은 집 놔두고 이런 Arakeka umuntu nk'uyu nguyu wo mu bakire yakwifuza kuza muri iyi nzu y'umusaka imeze nk'intuza y'umushaki. 세상 Uranukira inzu kandi mu myaka icumbi. 그렇지만 참아 Icyavuze nyine we mureka aguma ahangaha iminsi mike nawe kuba ari ahangaha suka byishimiye ni ibibazo byahamuzanye ni iminsi y'imitindi yamuzanye aha sawa. 참아보죠. Ndemera nihangane iminsi mike aguma ahangaha. 오시면. 그때 Ariko perezida akagaruka. 책임지고 저 인간 끌 Muvane iyi mayibobo ahangahe, tugende tahe iwa mu rugo, nshaka kujya kwibera mu nzu yanjye. 아셨죠? Uranyumva? 알았어. Saba, ndabyumva. 마트도 얘기 안 할 테니까. Ndetse rwose nabwo ndibubwire manager wanga ko ariwe nyirabayazana kuko umusore ise yamuciye mu muryango. 그럼 잘 부탁해. Ndetse byose ndabigusigiye, usigara ubikora. 사장님. Yewe nyakubahwa. 주십시오. Mugire ibihe byiza. Basiga hakuno ikigoryi nawe sasa ndebere filime. Uzi gutunga mu nzu ibihanga bibiri, ko mu ngo nimwe ibihanga bibiri, bose ni ibi, ni abasazi. Karamureba we nkangasa. 다리는 Sasa hakugeze ku mugambanyi mugenzi wese ngo ni ryu mugenzi wikanye bo we nanu na ondari base na nyina barashakanye. 기자들을 피해 Ndetse mugenzi rwose usanga mugenzi ryu yakira raporo y'ibyo bintu byose kuri ondari. 종적이 묘연합니다. Abanyamakuru bose bamwihaye, bamuvuze, bamukaranze, bamuvuze mu binyamakuru byose, gusa ntabwo turamenya aho aherereye ni hehe. 왜요? Dukora iki? 어떡하긴 뭘 어떻게 찾아야지. Urambaza ngo iki mushaka nyine ahantu aherereye, aho ari ni hehe? 끝까지 불러놨는데 먹이 Twamagana abanyamakuru bose gusa dufite kumenya n'aho ari ni hehe. 을 동원해서 찾아내. Ntabwo ufite guherera aho ngaho gusa. Mugenzi ni ukumusebya, banasebya se, nta kindi mugenzi bashaka. Sasa hakuno ku ruhande ni amasaha y'amasuku. Ahangaha amasuku arakorwa cyane, umwirasara ahangaha ari amasaha y'isuku. 우리 집 하나도 안 들었거든요. Umva, ntabwo inzu yacu irimo umwanda habe na mba. Akora ahangaha hari umurayi do. 그럼 이건 금가루겠네. Iki ngiki ni iki? Ni puderi y'izahabu. Akora hakuno hasi. 이건 은부스럭이고. Iyi ngiyi ni puderi y'ifeza bakigoryiwe kizakora cyo imyenda y'amashuka bagenda batanuka cyaho ni urwirasi. 이불이거든요. Umva, ibi ngibi ni ibiringiti mvuye gufura. Mufite angahe imashini ifura clean? Ati yego. Sasa kuna icyo kurya. 자, Ufite iki kintu cyane kirenze ibi ngibi? 어떻게 공중파도 안 나와? Ni gute ngo muranga mudafite ibikoresho by'ibanze bikoreshwa? 뭘 바라는 건데요? None ushaka gushaka iki? 없어? Ntabwo mufite computer cyangwa imikino Screen. cyangwa za MP3 zo kumva imiziki? 진짜 아무것도 없어? Nta kintu mufite muri byose. 이거 호텔 아니거든요. Umva, iyi ngiyi ntabwo ari hoteli. Urakoze muvandimwe, uramuhaye kabisa. 아 그럼 나더러 밤새 뭐 하라고? Ndetse gute ngo muri mu nzu nk'iyi gusa ijoro ryose ndaba nkora iki? Nta game mufite zo gukina, nta miziki numva, ntafite na computer. 왜요? Umva, sinzira uryame, ibindi byose biza mu nyuma. 저런 무수리 같은 게. Bafungaho ikigo gisha rwose mugenzi gukina bigeze imikino yo gukina mugenzi bari gukina sasa mugenzi bwakishe mugenzi umukobwa disi mugenzi amasaha y'ijoro mugenzi arara kuno yiga kuri ka televiziyo, ndetse mugenzi ariga cyane disi ashaka ko mugenzi rwenda ejo hazaza yaziteza imbere. 아 진짜 Ahangaha mugiye kuba yaramukomangira. 왜요? Ni iki? 휴대폰 내놔. Umva, amatelefoni yawe. 휴대폰은 왜요? Kubera iki ngiguha? 게임이라도 할. Nkeneye basi nyine imikino za games zo muri telefoni yawe. Ikigo gishyira. 왜요? Ukeneye igitabo cyo gusoma? 말 말고 휴대폰. Ndavuze ngo amatelefoni yawe, nkine games zo muri telefoni yawe, niko nabuze ibitotsi. Afungaho. Uzi guha umuntu icumbi akakubera ikibazo, akakubera ikizongwe. Arafunga kuri telefone, arayimuheza cya telefoni ngiyi kiyivanayo. 뭐야 이건? Aha, iki nicyo umpaye? 폴더냐? 야 ni karasharamye cyangwa telefone itanafite touch. Arafunga. Ariko mana, kuko ibintu kuko iki kigo gikora amaraso yacu ni ayahe? 무수리 같은 게 진짜. Kakagira akazi k'agakobwa ahita umugongo acaho taragenda nyir'urugongo genzura ku ruhande. Ahangaha bigeze hari umuryango ufunze, ni icyumba barimo ikira arakubita ni ukwiyenza urugoryi ruraha. Sasa mugeze hakuno ku ruhande mujye rwose tuvuye hakurya. Ahangaha byose ku kibuga cy'indege hari uwazaga, ntabwo turamenya akamyo ziguye ninde, murebe cyane. President Schwartz, welcome to Korea. Rwose perezida Swaz, mwaza neza muri Korea. Bavuga icyongereza, bavuga Swaz. 오랜만이다. 네. Avuga ati rwose risanga iminsi myinshi. 내가 전화번호 알아봤어? Ese waba barabone ni nimero nakwatse? Ndati yego. Nari byose muri filime cyane, mwitonze. 번호 더 기다리신 모양인데요. 호텔 예약해놨습니다. Wageze ni nimero yatse, ndetse rwose mugeze ngo bamufite mugeze na ka hotel mugeze ngo bamwise Swaz, nibwo akiza avuye mugenzi muri Amerika. 먼저 가보고 싶은 곳도 있고. 재영호 쪽 미팅은 Avuga ati rwose araho ngiye kuba najyana ngo umunsi ndiboneke mu nama ni Swaz. 성우 네가 맡아서 해. Avuga ati rwose business wose ufite ngiye mfite aho ngiye kubanza kujya gutemberera. 그냥. 네가 아시아 총본부장이라고 하는 게 좋겠다. Kandi rwose uvuga ko ari umeze nk'uhagarariye amakampani yacu yose muri Aziya. 나에 대한 정보는 일체 흘리지 말고. 알겠지? Ndetse n'urugero ubwira uwo ari wese ko nageze aha 개인적으로 ngaha. 알아보시려고요? 그게 더 정확하지 않을까? 그러시죠 그럼. Sa ntacyo ndabikora, ntugire ikibazo. 네, 주차놨습니다. 고마워. Mugezi ni swazi, ndetse ngo mugezi aje mugezi ibintu bimeze nk'ari iperereza, ntabwo nzi ni bwoko ki. Gusa mugezi ngo rwose yazanye hari mugezi amazina rwose y'umukobwa wese ngo ni Ryumkanga na nimero za telefoni. I'm short. Aravuga ati rwose ni bite, nitwa Swazi, bite mutoya? 나 때문에 화 많이 났지. 미안해. 근데 사정이 좀 있었거든. Sasa mugezi rwose mugezi hakuno ku ruhande, mugezi rwose mugezi hakurya. Sasa mugenzi hari ubuse mugezi Swazi rwose mugezi ameze ngo mugezi areka message, mugezi yandikira Ryumkanga, ndetse mugezi rwose rwandika message rwose mugezi rwaka mugezi ameze nawe mugezi arimo kwandikira wa mushuti wiwe bita ngo ni Jaraka. 형, 꼬마 아가씨. Bite mukobwa mutoya? 스워츠? Nitwa Swazi, kimwe gisoma message itari iyacu muri telefoni. 어떤 놈이 이런 살벌한 닭살 멘트를 날리는 거야? Ni wereje message zo 전화로 gutelefona 처음 한국에 들릴 일이 있어서 연락했어요. Aravuga ati rwose ngamije ko nakora business muri Korea. Muri message kirabira mugenzi kimwe kubisoma, kandi rwose nkeneye ko tubonana. 주제에 국제적으로 노. Sasa telefone mugenzi y'uyu musore kuko mugenzi ni ya muntu ya nyiragasura ari Pyungukanga ahangaha uramusubiza kuri message who are you rindi. 아? Telefone siye, ndetse mugenzi uwanditse mugenzi ameze nk'avuye mu mahanga, avuga ati rwose tuzabonana vuba ahangaha, bita mukobwa mutoya who are you mu cyongereza oya. 이런 느끼한 놈이 어디서 한 Ntabwo nakwandikira umuntu mu kirimi cy'abazungu, reka mu kirimi cyacu cy'abanyakoreya rurabisiba. Message rakuno urayisoma mu kinyakoreya, arandika mu kirimi cyabo uko yakayanditse n'inkubaganyishaho kirandika. Hari uwanditse message ntirumuzi, ndetse mugenzi ko ruri ahangaha disi rufite umukunzi ni Jaraka. Ibintu byose byaruzambanye, barwirukanye iwabo mu rugo, ise bashwanye, bamuciye mu muryango. Mugeze ibibazo ni byinshi afite, ni kananga w'Imana araryama. Gusa imbwa gusa mugeze gusinza ibitotsi byabuze, do kuryama byanze hakurya hakuno. 돌아버리겠네. 씨. Ngiye kwe ngiye gusara. Ajya kuri telefone atazakora ayikubaganye telefone ngeze niyo yasabye ngeze ngo mama we rwose bamutize arahamagara. 어어. Yego. 오집사. 어. Butler ni njyewe. Ndetse ngeze ku rundi ruhande mugenzi wa umusore wandikiye iri Pyungkanga message, wandikiye nyiragasura message. 누구셔요? Mugenzi haciye rwose ubutumwa bamubaza turinde, arakeka warinde wonyandikira wa musenzi kapfera aramutuka. Sasa mugenzi message 번호가 다른 yanditswe na cya kigo gibisaba mugenzi ngo ni cyaruza cya ondari gisubizo mwanditse message yandikira umukobwa, nibeshye nimero cyangwa 일 텐데. Nta kundi ariko nakunda yabanyabagiwe muri iyi minsi mike imaze gucaho filimi iraha. Navuze ngo mwe mwitonde kuba ndahangaha byanga byakunda amayobera mugenzi yo ntayo. 한국이란 나라인가? Ahangaha ni muri Korea, ni mu rugo, nta kibazo. Ni umukire mugenzi ufite amafaranga yose swazi ko yakagiye. Sasa ahangaha mugenzi ko hari Pyungukanga mu rugo kwa Nyiragasurira kwa Pyungukanga ruryamye mu cyakare, ntarabyuka. Umwana w'umukire n'icumbi yacumbitse ko yakaryamye uyamuza hejuru koboyi ngo ntabwo aryama atabonye games zo gukina, kumva imiziki. Nta computer iri mu nzu ntabwo yasinzira. Aho karimo konka igitoki nk'abana bakimuvanamo yewe. 장 회장님, Yewe boss, byuka. 장 회장님. Yewe boss, byuka neke. 아침 차려놨으니까 드세요. Nagutekeye icyayi n'ibyo gufatisha bya mu gitondo n'ibyo kurya. Saba agenda atoma akava imbere. 국은 가스레인지 위에 있거든요. Ndetse hari n'isosi nshyize ku mbabura. 어, 에? Nawe niba ngombwa rwose uze ugafata ukanywe. Arasinze arihindukiza. 진짜 좋아. Aha reka rwose uratangaje ukuntu ukora gusa utesha umutwe. 예. Ye mpagasi taragenda wumve nyir'inzu yuko gitego mpagasi hey maid. 알아. 뭐라고요? Nubu uje utashye ungure telefoni ihenze telefoni. 못생긴 게 귀까지 먹었나? Hasa ntabwo cyangwa apfuye amatwi. 뭐라고 휴대폰? Ndavuze ngo ungure telefoni ya touch kirasinziriye. 돈 주세요. Mpa amafaranga basi, nta mafaranga mfite. 하면서 무슨 휴대폰을 사다 달래요? Nasa amafaranga yavana yo kugura telefoni ihenze, yumva nk'iyo telefone nari nayivana hehe? Nta mafaranga mfite nanjye. Umvura ikigoryi. 있잖아 카드. Ntabwo mfite credit card. 줄 테니까 사오라. Ugende wikopeshe nzabanyagwa mu nyuma amenye mbaye nyabonye. 그래서 한숨도 못 잤구만. Ntabwo ijoro ryose narigeze muri bitotsi ngo nsinzire, ko nashaka ndare ndi kuri chat. 다 드리지요. Ntacyo ndaye kugurira rwose, ntugire ikibazo. Filime iraha, aramukandagira kagarukandagiye. 저런 그지 새끼. Ayiwe bana we, ikigoryi kiranga filime iraha. 나 오늘 리조트 확 간다. Nzazakora ku ruhande muvandi, njye rwose reka kano kazi rwose ndakarembe, cya kigoryi ndaza kucyica. 관값은 있냐? Bivuze ufite amafaranga yo kugura isanduku yo kumushyingura mu filime iraha. Umwati rwose cya kigoryi ndakica, ndetse kuko ufite kugura isanduku yo kugishyinguramo. 저런 그지 새끼 같은 게. Kirigaragaye abanyazini, ikigoryi ni cya ondari. 너 리조트 확 간다 버리고 그 자식 관절. Umva rwose, ngiye kuva kuri kano kazi, cya kigoryi nyine nkicyasigaye rwose nyihambe. 관값은 있냐? Nase uzamuha udafite isanduku yo kumuhambamo? Filime iraha. 내가 관값이 없어가지고 그 자식을 못했지. Nuko nta mafaranga mfite ahagije basi ngo ngure isanduku yo kumushyinguramo, kubera mu gutipa akeneye rwose, akeneye gushyingurwa. 자, 여기 있다. Akira hakuno, enye zose barakorana na nyiragasurira. 관값. Genda ugure isanduku. Igoryi kazibira ni udukobwa uyacaho. 언니. Yewe muvandi, uri sérieux koko? Nyine ngure isanduku nica umuntu umushyingure? 니네 엄마 또 네 등록금 갖고 나. Numvise ubundi amakuru ko mama afite y'ibyo mafaranga yawe wari bwishyure ku ishuri, niyo mpamvu njya gusubiza nyiri wige. 준비한 대학원인데. We yiteguye kenshi kugira ngo wige rero ko rwose bazatsinda ibizamini, none mama amafaranga yaribye arayajyana. Oya, nakira. 안 받을래. Ntabwo nayafata aya mafaranga. Mva n'ibyo nkanga. 하지마. Wagira ikibazo. 도 만들어 볼 테니까. Amafaranga nzongera nshaka uburyo ki nayabonamo, nzongera rwose ngire. 하셨어요. 이것 보세요, 네? Sasa kuno ku ruhande do. 제가 Sasa ahangaha hari mugenzi abiyemeje ngo bashake bagomeze bamenye uyu musore ndetse mugenzi ngo ni ondari. Iyo mugenzi yazize keretse ni gute amafoto ye yagiye kuri internet. 보시죠. Bamenye uwaya mugenzi uwaya producer ndi bashyize kuri internet. Sasa byongeza ku ruhande bitonze babona mugenzi aho yari ari, ibyari biri inyuma y'aho mugenzi yari aherereye. 이름이 뭐지? Iki ni ikira. 이거 민박집 아니에요? Aka ni agace kameze nk'aho ngo ni agahoteli yari aryamye imbere cyangwa akaresitora. 누구네 민박 할 때 그 민박이요. Urabizi abantu benshi bita abantu bacuruza kenshi amazina yabo. 나 또리네 민박 숙이네 강. Ahangaha bahita kuri Doris Motel. 리조트 근처 민박집 명단 다 훑어. 누군지 아주 죽었어. Dufite gushaka byanga byakunda muri kano gace dutuyemo hano, ni hari aya mazina tubonye ku ifoto y'umusore. 뭘 찾아요? Samye zakiranga myiza baje myiza ko wungirije nuza wungirije ondari manager sodu. 웃긴데. 응? Nta mpamvu yo guta umwanya mujya gushaka amafoto yaturutse, ntabwo ibyo bareba. 찾으란 복사 응. Ariko boss koko biratse dufite rwose kwihorera kugira ngo duhorere mu kuba wungirije boss wacu yahangayikishijwe. 회장님 물 먹었는데 우리도 민박집 좀 완전 망하게. Byanga bikure ngo yatumye amafoto yose amenye bijya kuri internet agomba bihanirwe. 완전 부셔버릴 거. Afite guhanwa yose arabyumva, ni umukobwa. 쓸데없는 소리 말고 얼른 근무 계단을 해요. Mwese mwivuga ubusa mujye mu kazi. 그럼 빨리빨리 안 움직이고. Sasa byose udefanda ondari cyangwa udefanda ka ripyungu kanga. 좀 봐요. Nyina afite icyazi ni manager. 작은 회장님은 기침하 Yewe chairman yabaye yabyutse neza cyangwa ntabwo yigeze abyuka? Byagenze bite? Yabyutse. 가 나올 때까지 아주 푹 주무시고 계시더라. Ndetse rwose ryose yaryamye kugeza asohoka mu nzu, ndetse mu gitondo cya kare yariye basi. 혹시 뭐 나에 대해서 묻는 건 없더라? Ese ntabwo yigeze agira ikintu kirakoza kijyanye nanjye? 참, Yego kirahari. 그 작은 회장님께서요 휴대 Chairman yambwiye umuhungu wa boss ngo akeneye ko umugurira telefone. Filime iraha. 게 말씀드리면 Sasa atumwenye telefone uyu mukobwa mugeze yasabye rwose telefone igurwe na manager. 텐데요. 잠깐만 이거 뭐 이씨 Nta nacyo, uretse gato ngiye kujya mu nama n'abagaruka. 전화하셨나 Ntabwo 봐. telefone irasona. 예, 작은 회장님. Alo, mwaramutse, mwaramutse. 기침 하셨어요? Wakangutse? Abatekamutwe ziri ahangaha sasa. 뭐가 Nta mpamvu yo gutanga amafaranga ya telefoni ye, munyuze guhuka amafaranga ya telefoni adatangwe n'undi. Ngo iki gukeneye iki? Sasa ahanga myose telefone ko myose yapinze igaburo bamugaburiye. 너 내가 스님 Umva, ungaburira ibyo bimeze gutya bibi nk'ibi ngibi, ndi umumonko, ndi benzi cyangwa ngiye ndi imfungwa. 다 필요 없고 커피. Ntabwo nshaka kurya ibyo ngibi, ngishaka ngiye unzanire ikawa. Ukeneye telefoni? Yego, ndakumva. Nari rwose ndabwira chief wacu ngo telefone yagiye rwose vuba ngaho igure koherereze. 너 바보냐? Aramuvangavanga. 비 사오라고 커피. Yego, ntacyo rwose, reka telefone amafaranga yame ndaza kuyigura nyitahane nyikusanire. 야, 야, Yewe. 네! Yewe mpaka se kimwe cyo gisavanyirwa ko ibintu byose bidafite bihuriye n'icyo kirimo kuvuga cyo ubwacyo, arakupa ko wesha we yatetse my friend, byamucanze munyazana ntabwo amenyereye. Yamenyereye mugenzi wabo arya imireti n'amakawa, ahangaha byanze. Saza kuno ku ruhande kwa bosi nako mugenzi wundi wungirije bamanica bakomeze guhagararira abapagasi bahangaha bose mu ntu zo muri hoteli. 알았나? Aba ugiye bwa telefone ihendutse sibyo ari umujyanira, ntacyo ntego rwose, ibyo byose ndabimujyanira. 좋은 걸 사다 주겠어요. Ndetse rwose akeneye telefone rwose y'igitangaza. Uyacaho ndagukuye nawe kahambirwe aya ndayajyanye. Sasa kuno ku ruhande mugenzi ubwo yarimye ni ondari kwa Nyiragasurira mu cyakare arimo arashushanya gusa. Ahangaha abantu bo muri karitsiye mugenzi bose bakiriye amakuru ko umwana w'umugezi w'umukire ariyo muntu ejo bundi ahangaha waje hano baba bamusiribanga mu byondo bimeze nk'igisambo. 멀쩡하게 Banga buri uriya siwera urabona badasa. 맞는 것 같기도 하고. 야 너는 그 눈꼬냐그럼 뭐하러 뚫고 다니? Asa kumeze nkaho wagira ngo uri mu myone we, ntabwo ureba nareba neza witonze. 그러고 보니 그런 것 같기도 하고. Nanjye rwose nakoze neza, niwe rero cyagiye twabonye uri aha wagarutse wongeye ukongera kuba muri iyi nzu y'ahanga mu baturanyi. 왜서 강인의 집에 있는 거지? Ese undi yaba yakora iki mu nzu yari byungukanga? 가희한테 복수를 하러 온 게 아니라 Cyangwa yaje agira ngo yihorere? 저 행세 그 보인 저기. Urebye ukuntu rwose yameze nkaho wagira ngo iyi nzu yayirayemo, yaraye ahangaha. 그 뭐이나 그 None birashaka kuvuga ko uyu mukobwa wacu asigarana n'abasore tutazi baturutse ni hehe mu nzu ye, mu nzu ya nyina? 그러나? 아이 참 그 아저씨들 그 Erega birashoboka. Sasa umunyezi karitsiye rwose usanga afite imburamukoro nyinshi ni abanyakaritsiye. 이장 자격으로다가 가서 한번 물어봐봐. 또 도원이 이장 자격으로 Bagenda bibazo cyakora ahangaha atubwiye impamvu arangana ni kuko ari umukuru w'umudugudu. 몇 대 죄박았잖아 그. Wapi, ntabwo napfa kubaza umuntu cyane igihe wamukubise ubushize yamitana, yamenya ko n'igihe wamukubise agahita rwose biba intambara. 그 뭐이나 그 인상 제일 높들어. Ye mu muvandi, 네가 가서 한번 물어봐. kuko ari wowe utagira ubwoba bwo kujya kumubaza ikintu akora ahangaha ko byadufasha tumenye ikimugenza. 아 나 진짜. Sasa bataragenda hakuno bikangamo. 이장님요. Bavandi muzi n'ibindi. 날 재박았잖아요. 맞아 너. Muri twese n'igihe wamukubise cyane kurusha abandi, ntabwo yapfa no kumwegera. 물가리를 그렇게 박으면 어떡하냐. Ibigoryi biri aho bakiri aho ngaho aravuga bikangamo. Yemwe yemwe, 이 근처에서 mwamuzi bano bantu 사람들 못 봤어요? mwamufite ahantu muzi bano bantu bose nashushanyije baco baragenda. Abanyakaritsiye mugenzi wa mukobwa atuye ibiti bisonera iby'umukanga Nyiragasurira mugenzi we n'abashushanyije aha ngaha, ndetse n'abantu mugenzi umwe bamwe wa munsi bamukubise bamwitambitse. Sasa ku mugenzi umwe yagatashye kugera aha ngaha 아저씨! hari abaje. 이게 다 뭐예요? Yemwe muri mu biki? 님들이잖아요. Naye ngene imitungo yose turimo kwimurira aha ngaha 집에서 날라 ya bosi atubwiye ngo tumuzanire. 이 명품들이라서. Sasa mugenzi kobo yagiye afata ibikoresho mugenzi ibyo byose abyimurira ahangaha mugenzi muzi w'umukobwa bamuhaye icumi ry'iminsi mike. None dore do yimuye kiriya kintu cyose mugenzi cyo mu nzu cyose mugenzi abyimurira ahangaha mu nzu y'abandi. Filimi iraha umukobwa yakaje ubwo rwose myaka bakora ibirere ku icyayi aberetse gato maze ngo icyayi akaba kanye nta kibazo ni umwirasi. 작은 회장님, Yewe nyakubahwa, 여기 민박집이거든요? wamba nkubaza hano hantu nahawe mu rugo rwawe cyangwa bimeze bite? 저 짐 들려. 집이 작아서 Urabizi ibyo byose nyangara ngo bifite aho biri bukurwe mu maso mu nzu yacu 못 들어가. byinshi cyane. 벽을 부셔. 그럼 되잖아. Nta kintu bidafite aho bikorwa baseka n'inzu isenyuka bigira inzira. Buretse gato, buretse kugenda. 도대체 언제까지 Ese numva ngo baze uzamara iminsi ingaha ngaha ku buryo wawe ugenda ukazana imitungo yawe yose ukayimurira ahangaha mu nzu yacu? 짐들을 다 옮겨놓는 거? Nari nzi ngo naguha icumbi ry'iminsi nk'itatu cyangwa ine uvanga ugenda utaha iwanyu. 여기서 살 거예요? None icumbi rigiye kuba iryo kubanga burundu ntabwo uzava ngo ugende. 내가 미쳤냐? None ubonye ndi umusazi? 이제 그렇게 내가 왜 살아? Mpamvu nyabaki yatuma mba muri iyi nzu yameze nk'umusaka imeze nk'inuza 누가 오면 단판 짓고 나가야지. nk'igihuru. 그게 며칠인데요? Basi nkubaze uzaba ahangaha uzacumbika iminsi ingahe? 4박 5일이라든가. Iminsi 4 n'amajoro nk'atanu. 아마 그럴걸. Hafi aho ngaho. 아이고, kandi imbere ngende nawe afite ashaka agasuzuguro. Yewe nyakubahwa, 이거 mva TV 어디다 놓죠? twereke televiziyo niyo turi buyitereke. 그러니까 Shahu ukobo wabona abakiriya bafite amafaranga menshi dore televiziyo yazo ukuntu zingana dore televiziyo. 게요. Mva ngeze twereke aho televiziyo tuyitereka ni hehe? 해줘요. 우리도 TV가 먼저 설치된 이 접시를 Umva rero nibukire iyi parabolike nyimanike hehe? 잡아줘요. 우리가 씨. Ahangaha byose ari akazi kenshi ko gukora kandi rwose njye wowe mugenzi we akaba abikora nyirabyo mugenzi byose yabitereranye yabyirengagije yagiye kwiryamira ni ondari. Sasa hako nyirizo nawe undebere gutanga icumbi ukanikorera ibibazo biranga. Sasa hako wahawe icumbi dore wahawe icumbi ariko umuziki ni umugore yewe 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 arakata umuziki rwose n'umurushyi nyirizo aratunganya mu nzu y'indani. Gucumbika rwose ugatunganya n'inzu yawe, wimura uwo wacumbikiye. Dore sha, umwana w'umukire ni ikigoryi. Yewe yewe, uyu hakuno arahangayika, aragigira, arahangayika n'ibikoresho byo mu nzu iyo agiye gucumbikira. Ni ugucumbika byose ukanahangayika. Yarabyimuye, inzu yose iruzura, atunganya amatoilette, akora ibiki byose wenyine. Ni nyiragasurira. Sexy music. Reflections in the night, sexy actions in the light. Yewe yewe, ntumurushye ya hakuno yarushye. Dore uko gisa, kirimo kiramvunisha, kinyica cyanyakicwa n'uburoro. Nacyo katurebe ayima hayibambe. 얼마나 변할지. Ese icyanze gana nubwo cyane babona ngo gifashe basi gipfa guhinduka. Hakurya abandi hanze bakeneye ubufasha byiza bakora rakora disi. Nyagasurira yarushye, azafi urugoryi. 사근 회장님, Ye nyakubahwa. 다 끝났거든요. Byose birarangiye. 둘러보시죠. Banza urebe inzu yose ukuntu imeze, uranyumva? Kizunguza urutwe. 이 낡은 날 같은 인간아. Ye wa rugoryi we. 네 물건 세팅 다 끝났으니까 한번 Inzu yose nayitunganyije, wowe ukapfa wari untazi we. Reba se. 이 자식아. Mva rugoryi, kizunguza urutwe cyanjye kirahagarara. 다 끝났거든. Umuziki urarangiye. Ntabwo cyamwumvaga, yarakirebye. Mana nyagasani. 불 Kwihangana bibaho. Ibi ngibi bikora abantu nka Yesu kweri, ko nta muntu wabikora ari umuntu muzima. We winesha umutwe nawe, wongeye kunesha umutwe undi munsi nzakwica. Yarakirebye ahanga televiziyo kigiye, televiziyo yanga kwaka. 야, Yewe. 너 왜 이래? Ko televiziyo itaka byagenze bite? Byose televiziyo ni rutura. Avanayo hakunyeze bumwe basoma bugaragaza uko televiziyo bazikoresha, users manual. 청자의 시력 보호를 위해서 5m는 떠. Ahangaha itegeko rivuga ko jya televiziyo nk'iyi ngiyi uyicane ugomba kuba uyireba uri nko muri metero 5 mu nzu. 안 그럼 Kandi iyi nzu yacu ni metero 3 kuri 7 z'ubuharanure, bivuze ngo ntabwo televiziyo yahita yaka uyiri imbere, bisaba ko ujya muri metero 5. 싶으시면 마당에 Wamenyereye amazu y'iwanyu y'abakire aba ameze nka za stade, aka ni akazu rwose kameze nk'ikarito. 되겠네요. Iyi ngiyi ni geto, urihangana. 빵하게 잘. Jya kure cyane, nko muri metero 5 televiziyo iri bwemere kwaka. 저기 Yewe warupagasi we, kirahaguruka ahubwo mpagasi cyagiye agifite kujya mu kazi taragera kiramuhagarika. Yewe televiziyo, sasa nawe ndedo dore bamusasiye ni hanze y'inzu. 너 침대로 어떻게 Ni gute abantu basasiye uburiri bwanjye hanze? 바보냐? 내가 뭐 시인이야? Cyangwa uri umusazi? 어머 제가 말씀 안. Impamvu nagusasiye hanze mu nzu huzuye ibitanda byose bisasa hanze byawe. 집이 좁아가지고 이런 Ntabwo ubibona? 침대는 못 들어. N'ahandi hari igitanda cyawe cyane buke, inzu yacu yuzuye. 정 침대 생활이 하고 싶으시다면. Niba ukeneye niba ukunda kuryama ku buriri ujye uza uryame hanze. Niba ushaka kuryama kuri matora yonyine ujye uryame mu nzu kuko nawe wenyine utashyira matora. 알아서 Ntabwo utashyira igitanda. 알아서 해보세요. Urabyumva? Ibi byose ubyikorere nk'umuntu, nawe ufite ubwenge ushaka icyo wakora. Ngiye mfite kujya mu kazi, acaho. Ayiwe. 그래 뭐 그럼 Sawa, ntacyo. 할 수 없지. Ntacyo, ndabika rwose, ndabyemera, nta kibazo, ikibazo ndabikora. Uzi umwana w'umukire wahangayitse. Sasa hakuno mugenzi ku ruhande hari uwaje wa mpagasi bize ngo ni sodu mugenzi rwose wari hafi icyana cya boss, ndetse na mugenzi bapanze kwaka icumba ahangaha bari kumwe. 오호 이거 Yewe data we, mbega inzu y'igitangaza we! Yewe yewe, avayo hakuno ngaha ibyo kuri utitiza ibyo kuri wo munyenga bimwe bagira rwose aricundeba. Boss avayo, boss w'ikigoryi bamusase igitanda hanze. 뭐 하는 겁니까? Arakora icyanga. 작은 회장님 Nyakubahwa. 휴대폰을 받으셨습니까? Ntabwo telefone yanjye wayakiriye? 궁금해서 Azakora ku ngufuri y'abandi. Sasa mugenda ndebere filime. Ahangaha hari icyumba nta muntu wese n'umwe ukibamo. Koboyi aje mugeze gukubagana. 안 도와줄 겁니까? 예예예 예. Urafasha uyafunye, azakora afashe. Baca umuryango binjira mugeze mu cyumba batazi nyiracyo ninde. None mugeze na sasa nawe ndebere filime, ndetse mugeze rwose ahangaha arashashe cyane, simbazi mugeze nyirawo ninde. Aratunganye mbega ahantu heza. 하고 작은 회장님 이거 뭐 하는 방이래? Ubu ngubu ahangaha nahikira. 알게 뭐야? Hamaze ntabwo ibyo bindeba, ndetse byo rwose bigeze mu ngo rwose usanga inkoni nyinshi za golf za zimwe ngo ni club. 뭐로 말입니까? 청소 안 해요? 아 청소 Uramfasha gukora isuku natwe ndagufasha rwose ntugire ikibazo. 청소거든요. Kandi rwose isuku ndabyemera, ntugire ikibazo, ndagufasha. 하세요. Saba ntacyo. 예. Nuko nugufasha tutangira hasigaye dukora isuku. Bagasara sasa byose bigoryi biranga byagiye bigeze mu cyumba bitazi nyiracyo ninde, bivanamo ibintu byose biri mu cyumba, bigeze bibishyira hanze, ntibazi nyiri icyumba ninde. Basanze mwese icyumba gifunze mu nzu y'abandi kwa ari ibyungukanga kwa Nyiragasurira. 뭐 이러고 힘이 든대. Ngo ndarushya gusa nyine, reka nihangane. Nuko rero komeza akazi, ibintu yakurushye saba ntacyo shawu ondari ni umunebwe, my friend. Aricaye bara byose byose baramukorera. Mbega ikirere cyiza! Apagasi bakora akazi kabo hakuno cyane, apagasi hakuno yitendeka ku gitanda, gitanda ni ribuyu, ribuyu niva hasi. 파이팅! Yewe, gira vuba vuba, muri ibintu bishyira mu nzu indani, mbona aho ndyamira ijoro. Sasa ko nyir'urugo yakaje, nyir'urugo bagiye mu nzu aho batazi, bica umuryango, bimura ibintu byose bimwe mu babishyira ku hanze. Ni nyir'urugo. Yewe, muri mu biki? Ni Nyiragasurira, uyu ni umurushye. 무시냐고요? Ndabaje ngo murimo murakora ibiki? 뭐가 문제인데? 어? Urabaza ibiki se? Ndavuze ngo ibi bintu 여기 나와 있는 거죠? murakora ibiki aha ngaha? 사람들이 왜 여기 버려져 있냐고요! Ninde wavanye ibi byose muzabishyira hano hanze? 알아서 했는 Bambwiye ngo nshaka ukuntu nimba ibyanjye bishyire mu nzu, ngo nshaka ibintu bivana mu nzu bishyire hanze, kuko twambwira nanjye ukuntu nabigenje nyemeza nka cyajorije. 원달, Wondari, urambabaje. 진짜 짜증나는 건 당신이거든. Ndakeka wonza wowe wararemewe gutesha abantu umutwe, sibyo? 뭐? Buke. 우리 집에서 나가줄래요? Atangira kurakara, vanga aho ugende. 우리 아버지 집에서 당장 나가, 이 자식아! Va ahangaha, uve mu nzu ya tugende. 이 자식아. Hako urankanga nkande? 내가 네 자식! Wowe uzi uwo ukanga? 나한테 이래라 저래라! Urankanga ugategeka n'ahangaha. Babaretse, mureke kurwana. 사장님도 필요 없거든요? Sasa ugeze ubwo yaraka bigeze biri serious. 나가세요. Muvanga mugende, muvanga mugende. 그러면 Ndavuze muvanga mugende. Ndagera ngaha, hano harapfa umuntu. 진짜 사고 친 Ahangaha harapfa umuntu, murambona baje mu mbere kuko inama zambarwa. 어디서 협박질이야? Hasi barakanga nde? 진짜 잘리고! Winkanga se, winkanga, nushaka kunyirukana iwanyu. 빨리 늦었으면 안 다니는 말. Cyangwa ngeze aho uzaza ubwanjye nivane mu kazi. Muvanga mugende, muvanga mugende, ngeze akaba serious, mugende se, mugende ko bwaraka byose biri serious. Byatangira kureba biri sérieux, babaze mugeze ngo ni imikino bimwe byabo bya burage, yaraka biri serious byose. Kino cyikanzemo, bagiye mu cyumba cya se batabugeze ibyo byose, ibikoresho byose bya se babita hanze ko bwakize. Sasa ku masaha y'ijoro. 진짜 제 뚜린이 아니에요? Hasi y'abakobwa buriya yasazera. 평소엔 전혀 저런 Aha nanjye byancanze rwose, uyu munsi yitwaye ntabwo bisanzwe, ntabwo asanzwe muri yitwara kuriya. 그 방에 뭔 사연 있나? Cyangwa basanga hari inkuru itazwi yihishe inyuma ya kiriya cyumba. 주제에 쓰지도 않는 골프클럽은 왜 이렇게 애지중지야? Usuka afashe inkoni rwose bakinisha golf agira ngo ayinkubite. 아, 맞다. Ndetse afite n'inkoni nyinshi za golf mu cyumba, utamenya zikoreshwa mu biki. 그거 보니 그게 어디서 많이 봤다 했더만. Aho kwabwa nanjye uzi nibaza ibintu byinshi nabonye hariya muri kiriya cyumba bidasanzwe. 무슨 모양이요? Wabonye iriya golf course model ihari? 우리 리조트 골프 코스. Iriya model igaragara nkaho ari yakoreshwa mu kugira ngo bubake ikibuga cya golf, imeze nk'iyiwacu. 회장님, Cyangwa kuvuga iki? 리조트 골프 코스 설계자가 누군지 아십니까? Ntabwo waba uzi umuntu wubatse ikibuga cya golf cyo kuri hoteli ya so? 루 이평강 Yari se wari ibyungukanga ubyara uriya mukobwa, ese umubyara. 아니, 골프 코스 설계자 딸이면 먹고 살만할 텐데 왜 저러고 살아요? 그게 아버지가 갑자기 Nibaza impamvu ise yaba yarapfuye gusa, bakaba bameze gutya bakiri abakene, ni ikibazo. 내가 이병강 씨 리조트 들어오고 Kuko ise yahoze ari nk'umuntu bafasha abakinnyi ba golf ku kibuga cyacu cya golf kuri hoteli yacu. 우리 리조트 최고 캐디로 소문이 자자했습니다. Ndetse rwose yari umwe mu bantu rwose babiri b'abahanga bari bahari icyo gihe. 얼마나 Bajyaga berekera abakinnyi ba golf bakanabafasha, bababa hafi. 그런 아버지 유품을 함부로 손을 대시. Ndakeka niyo mpamvu ubwoko bwose ariko ko twakoze ku bikoresho byase by'urwibutso basize mu nzu yabo, byamurakaje neza, arabyumva ni kananga. Ii! Samye zakuno ku ruhande mugenzi ngo yahari ngo mugenzi ise wose mugenzi ari umuhanga, ndetse ngo mugenzi yubatse mugenzi ikibuga cya golf cyo kuri hoteli ya se wa Ondari. 내 말 안 들을게요. 니까지 감기 들어서 언니 힘들게 할래? Wagiye muzi ukagundisha ubutwa bukava ahangaha tuza kufatwa na malariya, reka kunzonga. Mugenzi yahari bamusembuye, binjiye mugenzi bimeze nka urwibutso rw'umuryango wabo bamuzonze. Sasa ngaho hari uwaje, yewe uri umusazi, uri umuswa kwigenza mugenzi ni cya kigo cya Ondari. 들리겠어? Niba utagumana ahangaha wenyine mu bukibi byose mu nzu uri wenyine, vanga ahagenda. 무식하면 손발이 고생한다더니. Bajya bavuga buriya ngo abantu akenshi bafite ubwenge buke ngo barushya imibiri yabo. 사람 불러줄 테니까 기다려. Reka basi mpamvu abapagasi bacu bazanga bagufashe guterura byose ubisubiza mu nzu. 면 돼. Ukeneye bangahe? Telefone yahita mu mazi. Bangahe agenda, ndakwiyamye. 너 같은 놈 돈 필요 없으니까 Ntabwo nshaka umuntu nkwiye kumfasha. 물건에 손대지 말고. Kandi tongera gukora ku mitungo yari yose ya data, sibyo? Vanga agenda. 이 발생이 같은 게. Hasi haretse ko unyikunuka wa musenzi kasi we. Ushaka iki? Ajya asoma byose ka telefone ukwiyenza, aza ngo aramwinginga, mugenzi wawe akabiri serious, ati nta kimwe nshaka. 엄마도 Singushaka mama. 같은 놈도 다. Ntabwo nshaka umuntu umeze nkawe. Sasa ntabwo ndamenya byose umukobwa ese byagenze bite, impamvu nyabaki mugenzi yasaze. Bakoze mugenzi ku mitungo ya se yari mu nzu iwabo, ndetse ngo mugenzi ari umukire kera, niyo mugenzi ubwe mugenzi wubatse iyi golf course modo. 뭐야? Muvandi. 괜찮아. Byose bizatungana, bizamera neza, ntugire ikibazo, nanjye meze neza. 하지 마. Mugenzi ni abakene, ndetse mugenzi mu manager yavuze ngo ibaza impamvu uyu mukobwa mugenzi w'abakire bari abakire, kuki impamvu umukobwa rwose uyu munsi ari umukenekazi? Mugenzi umuntu yabyibaza. Sasa mugenzi kuri nguyu agatorongeye, ntabwo afite aho ajya, ni hehe kwa se bamwirukanye, ajya ku mutaka awutura umujinya, byose byamuzambanye. Akunda ubuzima bworoshye, relax zanze, uyu munsi byose byamuzambanye. Icumbi barimwimye, ntazi kwinginga, yaje kugira ngo afashe, yavuga ngo uzapagasi bangahe, bamuca amazi. Samye zakona ku ruhande, mugenzi ngo yahari, sinzi ibyase byagenze bite. 갈비 잘못 맞으면 독감으로 걸릴지도. Muvandi, uwatabara wa mugabo ko akeneye umuntu umufasha, ko ushobora gusanga ari hanze we n'imvura imereye nabi, tukamufasha. 든지 말든지 상관하지 마. Mureke, nashaka apfe cyangwa abe, ntabwo bitureba. Yemwe, mwamfunguriye? 갈 데도 없는데 어딜 가? Nta handi mfite ho kujya, ikigo kiranga. 야, ayiwe! 잘못했다. Mukorere imana, mwange shitani, muntabare mumfashe. 형아! Pyungu nawe ngeze ka pyungu ngeze karukana gata ka pyungu uni kavugana na pyungu ukanga. Ye mwana muto, fungurira, korera imana, wange shitani, mfasha. 이 오빠 목소리가 들리지? Rwose wumva ukuntu umuvandimwe arimo gutaka ataka cyane. 아, Muvandi. 이전에 오줌 누고. Ko nyine kujya kuri toilette kujya mbere yuko ndyama. 네 10분 전에 화장실 갔다 왔거든. Buri kanya urajya hanze, ufite robine mu nda, n'iki gituma ujya hanze buri kanya? Uryama asinzira. 광땡아야, 나를 여실가 미웠나? Ndakeka nshobora kuba ndwaye mu nda, niyo mpamvu ndimo kujya hanze buri kanya. 오이야, Yewe. 언니 리조트 관둘까? Ese keka akazi mfite nkora nkave w'umuvandi ugeze akana gato kuko mugeze akagisha inama. 시식한 거잖아. Ese ntabwo ngo kariya kazi kajya ugakunda? Ati yego, niko byagenze, ariko gusa njye ngashaka. 월급 받아봤자 엄마 사채이자 갖기도 급급하고. Rwose kwishyura imyenda mama yagiyemo abantu no kujya mu mpembwe kwezi ntabwo byo byapfa guhura, ntabwo byapfa kunshobokera. 민박집이나 열심히 Basi reka wenda mariya mavi hano mushinge karesera kuko kujya nekera abantu. 언니야, 마음 가운데로 해. 나를 여실가 미웠나? Nyamara muvanda akeneye umuntu umufasha, tumube hafi rwose, tumwiteho. Disi mugeze akana kageze imbabazi za nuza za cya kigoryi cya onda kiri hanze cyataye umutwe, gusa mugeze umukobwa ko yabyanze, bakura urugo rukene rushaka agashaka rupfire hanze yanyana yimbwa. 야, Muvandi. 언니 리조트 관둘까? Ese buriya hari ikibazo mbaye akazi nkora nkahagaritse ra? 왜 사? Kubera iki? 언니 리조트 좋아해서 시식한 거잖아. Ese muvandi, ntabwo yagiye muri kariya kazi ugakunda? 됐거든. Oya, akazi nkora rwose ndakarambe mu mwana mutoya. 리조트 월급 받아봤자 Mama yari imyenda myinshi cyane nyine kuba nakwishyura, kandi namwanya ubwanjye nyine kujya mpembwe ntabwo byapfa kunshobokera. 차라리 민박집이나 열심히 할까? Basi akazi ushaka akantu dufunga kameze nk'akabotike cyangwa akaresitora ko kujya dukoreremo. 언니야, 마음 가운데로 해. Ahanjye ntabwo bindeba, wowe bikora uko ubishaka muvandimwe, ntacyo nakobeshya rwose. 뭐 사흘 후가 엄마 이자 갚는 날인데. Urabizi bavuze ngo mu minsi 3 yose nituyirenza bazasanga ngo bapakire imitungo yacu yose bayijyane kuko bakeneye inyungu yabo. Babaga mama bahaye mama amafaranga y'inguzanyo akayarya. 내가 고아원으로 가면 되지. Reka njye buriya njyewe binazambye inzu yacu bakayijyana, njye najyana nkajya mu kigo cy'imfubyi, ariko se 언니야, 너 어디로? Muvandi, we ndibaza nihe wajya kuwe nta n'umuntu wapfa kwemera kugira ngo akugurishe nako akugure. 그거를 걱정이다. Eh, nta wakugura karamu yakora ubutafari karamwitegereza. 몸매도 바이고. Erega nta n'imwe ufite igaragara wenda ngo bapfa kujyana abantu ukajya ujya kubyina mu kabari, akana karanga, ntabwo mbesha. Amagambo ara 그거를 걱 njye najya mu kigo cy'imfubyi bakancumbikira, ariko se wowe ko nta n'umuntu umwe yakwemera kugira ngo akugure. Urebe amagambo y'akana bakora imihumetso ayiwe. 몸매도 바이고 Umuhumetso ntawo ndakakubura, ariko gereza amagambo ajya gusa burya kaba yakora rwose igihe kakwitegereje do kakujya uduhumetso twa mukuru wako ayiwe. 몸매도 바이고 Rwose umuhumetso wo nawe arapayutse. Also your body is flat, ugeze mu mubiri wawe umeze nka rwose uraringaniye, uteye nk'irati. Karangije aha ntacyo mvuze, abizi ngo ukuri kurarya gusa rwose ubw'inyuma banza baricariye gome wicariye icyabusibye cyarabujyanye cyabujyanye burundu. Muvandi uramukeho gusura umushoferi kazi mugeza ngo dusakana akarakare mugeze ko komeza ibye. Sasa mugeza ku ruhande mugenzi kwa Jaraka, umwe mugenzi wakoranye na cya Ondari, ndetse mugeze umeze nka fiancé wacu uyu munsi bari rwose akomeza myiza akazi ke cyane, ndetse ngo ahora hafi ya muzehe isaba cya Ondari muri byose akora. Yeah. Ndetse mugenzi akora amapublicité cyane bwose muri company zitandukanye, ari mu wa mbere mu gihugu cya mugenzi cya Korea. 연락됐어? 전화기가 계속 꺼져 있어서 연락이 안 되는데요. Ndetse rwose kwa Kagame telefone bamubaza niba yarongeze ku telefone gusa yarishimije, nta kintu, message nimwe irimo, nta kibazo yaragira ahajya uretse kugenda. Hano hanze uzi abanyamakuru benshi cyane imbere y'umuryango wawe, abanyamakuru bakemenya inkuru zitandukanye byose kugira ngo bagire byinshi bamenya kuri company ya Musijya wa Ondari ya muzehe mugenzi chairman wu. 다리 씨, Ondari 뭐 하자는 거니? yasonga akora ibiki muri kano kanya? 이게 피한다고 피해질 문제니? Cyangwa se ngo kunyicaho nibyo byakemura ibibazo byose ufite? 온다. Ondari we. 너 나 너무 많이 실망시. Rwose uwambabaje agenda akanyishe. 메시지 확인하면 바로 전화해. Kandi rwose nubona ubu butumwa umpamagare message. Disco aramukunda. Sasa hakuno kwa Ondari uri mu icumbi bamwangiye kwinjira mu nzu, nani yagiye mu nzu y'inkoko, ibibazo biranga. Uzi kubona umwana w'umukire avuye muri kadasitere aryama mu nzu y'inkoko sha, birakatsindwa n'Imana gusa n'imyaku n'imyangaro. Ayo muzakora muzakora rwose mu mfumate muzakora mu munyizi imbeho kobo yanyagiwe nta shuka ntaki basi amafunzo aragwira sha, izi ni ingando tu, izi ni ingando basi zamumaramo ibikoma bimwe byose bikamushiramo. Telefoni yamuzimanye, ari wenyine mu nzu y'inkoko, nta shuka nta kwiyorosa, ise mu rugo yamuciye. 얘들아, 괜찮아? Aye mwese muryame, mwese musinze ijoro ryiza, good night, abwira inkoko. Kandi mwese rwose mwirinde mwiyiteho, turaryama ibibazo biranga. Sasa mu cyakare mugenzi aha ngaha wa mukobwa muto wese ngo ni ibyungu kangari afite kujya ku ishuri. 얼른 나와. Ndetse mugenzi akabona nako afite mugenzi kujya ku kazi agasiga n'agashika mugenzi kajya gushika rumuna kiwe. Aha ngaha mu cyakare kobo yarayehera kuko naye mbona aho yaraye cyakananga. 내가 싹 들어봤는데 Yewe nanjye namubuze ibikorwa mushakira nabuze ahari. 사서 갔나 봐. Ndega ndabizi nawe rwose muko kwibaza aho ashobora kuba cyangwa atashye iwabo, hafi ntabwo bindeba. 어, 기뻐 언니. Yego ye. 17번을 잔디가요? Uravuga hahandi mu kibuga mu byatsi. 예, 금방 갈게요, 예. Sawa ndaje ye. 골프장에 문제 생겼나? Ntuzacyo cyaba cyabaye mu kibuga cya gorofera. 얼른 가자. Ndati yego cyabaye katugende. Nta mugezi n'abatindi disi ebyiri bari barirera, nta babyeyi nta kepfo karuguru nta ki taragenda. Ahangaha hari nyiri ibibazo nyiri imyaku yiwe do iri byungukanga do nawe mudebe mu cyakare. 왔어요? Ese ntabwo uragenda? 밤새 Nimba ibobo dore ukuntu nawe ningegera rimwe mbi cyane. 했는데 말이지. Ah, nawe naraje byose mbitekereza utekereza ku biki se kandi? 하는데 뭐요? Utekereza ibiki? 나 아무래도 아침은 하랄 푸드가 좋겠어. Ah, buriya hagize akantu gato mu maka ko gufata ka mu gitondo rwose nakemera kandi nanakishimira. 무슬림 스타일 알지? Urabizi iwacu buriya muri New York dufite rwose ibiryo niryo turya kiyisilamu yo kwideburiya. 아니면 그 마카롱에 Baduha makaroni arimo na bakaduha na ka espresso munyeze n'ikawa. 그 둘 중에 하나 해놓고 가. Nanjye rero rwose igihe ngo bishobotse ufate inkoko imwe uyimbagire nkarye mu gitondo cya kare, ndyaga kuko kumfasha niyo ndore. 휴대폰 물 먹어서 안 되거든. Na telefone yanjye yaguye mu mazi. 하는 걸로. Ubu ntabwo nakoresha rwose, ko umuntu uyigura ungurira, nako uyigura mu mazi ungurira indi nshyashya. Ako undarura ikigori cyangwa ugira ubwenge. 우리 Nta mbaraga mfite zo kujya kumva ubugoryi buguturuka murumva namaze kurambirwa. 놓고 나 돌아오기 전에 집 비워놓으세요. 뭐? Niba ukeneye kugira ngo ufashe, 나 퇴근하고 돌아와 jya mu nzu yanjye uvanemo ibyashyizemo byose bitari ngombwa se, usubizemo ibyo wavanyemo byose byari biri ngombwa, ubisubize mu nzu indani. 짐 하나라도 남아있으면 Maze niba bishobotse, niba nanatashizemo ibyo ikintu cyose nsanga cyawe ahangaha, icyo nsanga ahangaha nagitwika. Ugaca arigendera sha ukoboyi sha yatese, my friend, yakubiswe. 시킴질이야 시킴질. Hakundi wonegeka nkandi urankanga karabaye, atabikoze icumbi araribura. Sasa hakuno mu nzu indani ibyo yashyize byose hanze yabyinjije mu nzu y'abandi indani, ejo yabisohoye bimworoye, none ngo kubyinjiza ni intambara, nako byakozwe n'umupagasi we. Ariko ko ngo baramuri iki ko ndazira iki? 이런 거지 같은 집구석에 붙어 있으려고. Rwose ntabwo ngo bakora uko ibintu nk'ibi kuko mu kiba cy'abandi bantu kuko sigaye pagasa ndakoropa ni ukwihangana abyange bamwirukane nakunda amahita amafite. Ayiwe, telefone irakoze. Sasa akunda gukina game gute? Game kumva umuziki bwose bw'ubuzima bwe na computer, kandi aryama telefone yemewe gukora. 누구지? Mundira. 교환인가? Aba bari bandera sakiranga. Sasa bya bigabo mama wa cyungu kangari yatse amafaranga mugeze inguzanyo ntayagarure, byose byaje ahangaha bikeneye amafaranga yabyo n'ibirara byamuhaye ngo sasa bigeze ku mitungo ya koboyi. Koboyi yagiye yimura imitungo yose yo mu nzu ye, ayizana mugeze mu nzu y'abana aho bamuhaye icumbi. Dore sasa ngo abaje kuryoza ibyo bambuwe barabihitana, bakabibyambura, bakabitahana iwabo, baramwishyira mu nzu indani ntacyo yavuga. Sasa ahangaha batangiye gupakira kiriya kintu kiri mu nzu indani, ni abaje neza kukuryoza imyenda yabo bariwe. Kuba yakora ava yisojeje, ndabakubita, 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 muvanga mugende muri bande, ndabakubita. Aha ingwe narenze na kane tuyijyana, ariko byose barapakira, ibyo nabyo birahenze, katujye tujye kubicuruza. Aha ni isaha y'amanara nayo katujyana, ni isaha nayo nayo tujyane za kuri isaha tujye kuyicuruza. Uko sasa kongera urwa gatashye George avuga ko ikigo kivani cya Kananga. 무슨 일 있어요? Ese uri mu bibiri mu biki? Ese ntabwo ureba, ntabwo nako abantu bagupakira ibijyanye byose barimo kubijyana? 얼마야? Ubundi bano bantu bafite imyenda ingana iki ku buryo basa baje gupakira imitungo yanjye yose bayijyana? 그den요? Nta myenda bafitiye, nta bafitiye. 옷을 신는 거 None babaje gutora iki? 가뜩이나 집도 좁았는데. Ibi yatangaje ahubwo bari baje kunyuza akavuyo k'ibintu byari biri mu nzu yanjye. 빨리 해결해. Uyavayo yitonze wese umukobwa. 아저씨! Ye tonto, bano bikangamo ko baramuzi nta mikino afite mu nyine gasurira. 저 인간 있는 안방 옷장. Ese mwaba mwagiye mu nzu mujyana no mu cyumba uyu musore aramubona, byose birimo byose mwabipakiye? Ahubwo aranga unyumvire uje gutabara byose ukatabara koboyi bamutwaye imitungo ye. Undi ati mwaba mwagiye mu nzu ese byose mwapakiye, nta na kimwe mwigeze mwibagirwa? 인간 있는 안방 옷. Yemwe, mwapakiye byose n'ibyari biri mu cyumba cye, nta na kimwe mwigeze mwibagirwa mu nzu yanjye? 여기 뒤져보셨어요? Koboyi yumva oya. 거기 있는 거 다 명품이거든요. Umva, harimo imitungo myinshi mishyashya igezweho y'amafaranga menshi yahita bishyura imyenda yanyu yose mufite. 한 벌당 얼마 줘주실래요? Byose kandi byagurwa amafaranga menshi. Ndaza ko nabyumva barimo kumugambanira. 아이고 정말. Asobanure ko wowe winkoraho. 방가. Yego, ukeneye no kwishyura amafaranga yo gukodesha inzu yacu. 가실까요 선생님? Yego, mujyane rwose, mujye mu nzu byose mupakire mu bijyane. Ndaza ngo ibyo biramucanga abuzinama n'ibyuma uwagatabaye umukobwa mugeze uruzangira agasura mugeze arabamuteje. Sasa mugeze ku ruhande mugeze rwose hari uhari mugeze ni nyina w'umukobwa, nyina mugeze nyina wa Nyiragasurira. 내가 미친년인 건 나도 알아요. 그렇지. Papa w'abana banjye. 대학원 등록할 원. Urabizi rwose washatse umugore w'umusazi. 그러니까요. Aho rwose mfasha ko inshuro mbona umugisha mbasha rwose gusubiza amangana amafaranga yashatse kugira ngo ajye kuri université yige, nashaka njya ngo nyashore nyabyaza ndi. Akunda gukina urusimbi kubi, ahangaha arakina umugore akunda urusimbi kubi, ari rwose mugeze ku kiryabarezi rwose ko rwose yagwiza udufaranga tukagwira baramuriye. Nawe ndebere filime, amafaranga yose umwana yari bwishyura mugeze kujya ku ishuri, mugeze kujya kwiga university, yose ari gukina mu rusimbi. Aha hari abaje. 알았어요. Ndabizi, ndabizi ko nahombye, ndabizi igiye kuvanganya, ndabizi natsinzwe. 돈만 해도 Abari ahangaha bose nibo babonye amafaranga, nanjye nahombye menshi cyane. Sasa abakire rero mureke nimwe mwineshe umutwe. 어머니로부터 연락 Ye mada, hari uwa telefoni afite amafaranga menshi agira ngo tugufashe tugutere inkunga ukomeze ukine. Akira ahangaha, akomeze ukine. 말에 의하면 따님이 아주 훌륭한 친구를 두셨고 Ndetse rwose ngo umwana abasha kuba yabonanye n'undi muntu w'umukire ufite amafaranga menshi, niyo mpamvu ayo mafaranga tuyakuzaniye, w'umukire cyane w'umugaga. Umukobwa wawe afite undi babonanye baramuha, najya ku kimashini cyangwa sasa aho n'iminyuzo bayamurye. Samye rwose iminyuzo hakurya dusa kuno kuranyuza arabahari ku ruhande iminyuzo kuri hoteli kwa muzehe, ndetse iminyuzo kwa muzehe yakaje. 얘기할 게 많네. Mugenzi amaze iminsi muri Hong Kong, mugenzi agiye gushaka abashoramari, gusa ibyo akora byose afite umugore byose ashatse umuri inyuma n'umuhungu we bakira byose imitungo yose byose bayizungure bagire iyabo ko bakaje. Ndetse rwose ahangaha mu wakira abashyitsi harimo koboyi Shimiya Ondari mwebese mugeze ngo ni manager Sodu sasa zakonkora agiye kubunza urugamba. 장원 회장님. Yewe nyakubahwa, mva nkubwiye felicitation. 입니다. Uzagashya kabaye. 고작 다 끝나. Iminsi yawe yo guhangayika irarangiye, yose igiye gushira. 아, 왜라뇨? Uzagashya kabaye. 엄마, 회장님. Iso aratashye, aragarutse. 집이라 이꼴. Iso aragarutse we. Zamugeze kwa mugeze uko muzehe yakaje. 제대로 Muzehe mugeze ntabwo aryama, iteka byose mugeze abapanga ibya business byose ukuntu yatera imbere. 골프 대회는 개최하실 겁니까? 물론 Ndetse mugeze rwose ngo badatse ko muzehe tugiye kuba twategura amarushanwa ya golf, natwe rwose amarushanwa ya golf agufite kuba yaba. 경기가 불황일 때 라스베가스 리조트들은 Ubwo amahoteli menshi yo muri Las Vegas ajyaga agira ibibazo by'ubukene, 프로 골프 대회 개최를 nayo 통해 yajyaga ategura imikino nk'iyi ngiyi muza abakinnyi benshi mpuzamahanga, ndetse yaza abakinnyi benshi bigatuma amafaranga n'ubukungu bwiyongera. 홍보 자금은 내가 어떻게든 마련해 볼 테니까 Nanjye rwose nyakubahwa rwose ntegure 뭐를 시작하게. namamaze ko yagiye kuba imikino muri hoteli yanjye. 이번 대회를 어떻게 치르냐가 Ndetse rwose kubaho kwa hoteli yacu no gukomeza kubaho kwayo no gukomera kwayo byose bishingiye ku mikino igiye kuba yategurwa ya golfe. 좌우하게 되겠고 Iyi mikino niba nibwo hoteli yacu izahagarara neza. 온달 도련님에 대해서 Perezida, 보고 드릴 게 있습니다. ahubwo se ngira ngo rwose kibe kimwe ngira ngo nkubwire ku muhungu wawe. 아니 그놈이 또 무슨 문제라도 벌리면 None umuhungu wanjye n'icyo yakoze? 아닙니다. Na ntacyo yakoze gusa. 떠있던 온달 도련님 사진 있지 않습니까? Ya mafoto wabonye kuri internet agaragaza ko umuhungu wawe yari ikigoryi, yari yambaye ubusa ku karubanda. 아무래도 다른 세력 Bimeze nk'aho byari byapanzwe n'abandi bantu bameze nk'abafite imbaraga n'amafaranga afatika, baramugambaniye. 설마 Ya, utambwira 내 짐작이 맞나? ko ibyo naketse byari ukuri. 그런 것 같습니다. Ndaterwa no gukomeza muzehe. 그래서 드릴 말씀이 있습니다. Ko byanjye kugira ngo kugira ikintu muzehe nkubwira. 부대에 온달 도련님을 출전시키는 건 어떨까요? Ese uwatuma umwana wawe aza akitabira aya marushanwa ya golf? Hari ikibazo cya golf tournament. 골프 대회요? Amarushanwa sasa neza ku ruhande. 하교가 자기 이름을 딴 골프대를 우리 리조트에서 열면 투자를 하겠다는 거야. Mugenzi umugore aramubwira ati rwose hari umuntu wavuze ngo tube dutegura amarushanwa ya golf byateza imbere hoteli yacu n'imikorere yayo resort. 설마 Ibyo se bishatse kuvuga iki? 그 투자자 골프에 미친 인간이거든. Avuga ati uwateye inkunga muri ibi byose ameze nko rwose nawe ari umuntu umeze nkaho akunda golf cyane. 골프 선수만 해도 수십 명이고 Kandi bavuze ko bagiye kuzana rwose abameze nkaho bitoje golf cyane kugira ngo bakine. 처음부터 강원도에 눈독 들이고 있던 차에 Bwa mbere nzi ngo kangabana we yanameze nk'abishaka. 내주면 투자를 하겠다는 수작이지. Ndetse rwose nzi ko amazina yanjye kuba azwi cyane bizatuma rwose hoteli ishikama igakomera kurushaho mbaye mpari, gusa byose birimo gupfa. 그럼 None 대회를 엉망으로 만들면 되지 않겠습니까? none se uwashaka ko dushobora kugira ngo tuzambye imikino yose ya golf nibe tuyangiza icyo byaba bitwaye? 우원달이 미국 행적에 대해서 파악한 자료 있지. Ndagira ngo ubanze unshakire amakuru ya Ondari yose yuko yari yarameze nuko yari yabayeho muri Amerika. 그놈 미국 PJ 성적이 어땠지? Ndetse rwose unzanire bimaze ngo bimuranga by'uko yarameze byose muri Amerika ibyo yakoze. 파잉 프로테스트 1차는 Ah, nemeshe ko yatsinze icyo bita PGA qualifying protest, yatsinze ibizamini byose bikorwa kenshi ku muntu ugira ngo abe umukinnyi wa golf wabigize umwuga. Byose barabyumva. 있을 것도 같은데. Sasa mugenzi ntabwo ndamenya mugenzi uyu mugore n'umwana we barapanga ibice mugenzi bigiye kuza icyo tuzi ko mugenzi byabo byakora barimo gupanga mugenzi basenye muzehe hoteli mugenzi ihombe nimara goma mugenzi abiyambaza bamufashe byose basige mugenzi ace bugufi bo bakora akazi. 주최 측 추천 아니 온달이 그놈을 주최 측 출신으로 대회에 출전시킨다는 건 Ushaka Ondari aze muri amarushanwa ameze nkaho afite recommendation ivuye muri sponsor not yego. 프로 골퍼가 아니더라도 Tumushakire umeze nkaho rwose ari umuterankunga umushyigikiye kugira ngo aze akine, gusa none adakina nkaho ari umuntu wabigize umwuga. 언제까지 도련님을 저 상태로 놔둘 순 없지 않습니까? Muzehe nyakubahwa, rwose ntabwo twasiga umwana we ngo apfe tureba, ngo apfe ubusa turebera. 회장님 몸 상태도 생각하십시오. Byanga byakunda rwose dufite no kumenya ko nawe ubwo utameze neza muri iyi minsi, umaze gusaza. Dukeneye kugira ngo umwana wawe rwose asigare ahagaze neza, agire umuba hafi. 도련님도 그리고 이 리조트도 영영 물거품이 될 수도 있습니다. Ndetse rwose urabizi ko udahari n'umwana we adahari, hoteli yanyu yose yameze nkaho aribwo yagiye gupfa ubusa. Mugenzi, ni hoteli nini, ndetse mugenzi wowe ukina za golf, wowe umugenzi ukora ibintu byinshi bitandukanye byose byo kuruhuka. Uzavuga ati rwose mfite condition imwe, I have one condition. Ndetse mugenzi, ntibyatinze, hari mugenzi uwerekeye. Mugenzi, ni wa mukobwa Jaraka, ndetse ari mu bantu muzehe yizera. Mugenzi, ni muzehe ise wa Ondari izera cyane. Ndetse mugenzi, umukobwa yahawe n'akandiko ajya kugenda, yatumwe. 장께서 우리 도련님 잘 좀 설득해 보십시오. Ndetse mugenzi, yatumwe na muzehe ise wa Ondari, avuga ati umwana muto Jaraka, nagira ngo se ugende umwana wanjye umwumvishe. 님이 자랑양 말은 듣는 신용이라도 하지 않습니까? Ndabizi wenda we umubwiye yakumva kurusha uko ngiye mubwiye tuvuganye, yanyumva ko namuri akarembe rwose namwibeshyeho. Umubwire agaruka azangaha, ndamukeneye aze amfashe mu kazi. 야, 이거 비박의 광박 Sasa hakomeza za ku ruhande. 씩 줘. 야, 내 말 안 들리냐고. Ari rwose mugenzi uwatse icumetse, mugenzi rwose kibanza kuba mugenzi wawe cyangwa gutesha umutwe. Avuga ati dore papa yaje, ngo tujye kwa papa rwose, ubwize ukuri papa ko wowe wangambaniye se byose atari njye bayazana, sibyo? 아, 이게 진짜 장난하나? Wemva, tugende ubwire papa ko ari wangambaniye cyangwa sananga nkwereke. 이거 확 갖다 버린다. Umva, n'ubu utagiye kujya kubwira papa ko wari wangambaniye inkoko, ndahita hasi. 기다리고 있는 거 안 보여요? Hasi baretse kunesha umutwe, gutesha umutwe abakiriya banjye. Umva, 뭐 있냐? Genda ugiye gutanga ubuhamya kwa data ko wangambaniye, asigaye ngira ngira amahoro. 야, 그 뭐이나 그 뭐. Asenga murimo gukina ibikira ko twe dukeneye kurya. 해 떨어지기 전에 묵으면 되지 뭐. Dukeneye kurya mbere yuko izuba rirenga, turashonje. 밥 먹으러 왔다가 저녁 먹고 가는. Dukeneye kurya ibya sasa cyangwa turye n'ibya nijoro. 저녁이나 그 뭐. Ariko mutugaburire, mureke imikino yanyu murimo kuzana aho ngaho, sibyo? Dukeneye kurya. 안 내나요? Manga hamwe manga nk'uko yanjye nawe sasa ikigoryi cyangwa mugeze hakundi umutwe barimo gukina bombi. Ese abana bariya bari mu bikira? Ese kariya nawe ntabwo mwana ameze nk'aho babona ko turanga turi abantu bakuru, cyangwa nuko azi ko se ari umukire? 누구라고 했어요? Neza mbere zange nk'uko yanjye, genda ubanze ubwiye mbwize ukuri muri bwibwe data ko byose byagenze, niba uri mumvuganire. Sasa mugeze ko bashwana, mugeze gusanga mugeze wari waje, mugeze ni Jaraka. Ndetse mugenzi, uwaje ni fiancé wa Kananga. Jaraka mugenzi yatumwe, mugenzi aze abwira umusore ko umuryango umukeneye kwa se. Dore ikigo cyongeye cyuma bakoma amashenge cya Kananga ahanga kirimo gutesha umutwe umukobwa. Ahanga ikigo cyagisimbukira, arangije akirya ivi kirasa ikigoryi kimwe nk'uko yakeneye kujya guteka ave mu by'imikino yacyo. Habe data binikira ko cyakamujyamye kuno hejuru, iragira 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 iragira, kirayumva kimuri hejuru umukobwa. Yewe yewe data we, uretse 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 ingumi kimuva hejuru imira ntabageze gushwana. Ku ruhande hari fiancé w'umuntu. Uzi fiancé gusanga uryamye hejuru y'undi mukobwa muri ahantu mu cyaro, atazi muri mu biki, umaze iminsi banyu baranakubuze, ni ikibazo. 자락. Je Jarake kiramuzi, aje yatumwe na muzehe ngo mugenzi uyu ataya mu rugo baramukeneye. Ese mugenzi rakabye masimbizi, mugenzi nukugenze duhiniye ahangaha. Yari episode ya kabiri Sabiense Invisible cyungu kangari, naho gutaha. Mugenzi, urugo ryi barugo, mugenzi rwose uranga umukobwa. Ese ise aramwataka? Turebe ese mugenzi fiancé arabyakira ate? 무릎을 꿇고 빌 때까지. Ni byinshi mugenzi umuntu yakwibaza. Mugenzi aracyari guhangana, ndetse mugenzi muzehe ntago azi ko watunze umugore we uyu munsi ari umugambo umugambanira buri munsi. 1500cc 2009년. Kugira ngo mugenzi amushyire hasi, ndetse mugenzi ngo azamupfukamire ace bugufi imbere ye. Turebe bakise Invisible eri byungukanga, naho ubutaha ntimuzayicikwe. 댓글 독점. 망나니. 이게 이게 에이씨, 오늘 되는 일이 왜 이렇게 없어? 오늘부터 그냥 바보 될래.